bahaye kaze mwese mukomeze gukurikirana Bosco Insight TV ya channel yanyu, channel y'abanyarwanda ibagezaho ubusesenguzi butandukanye bwibanda ku buzima n'imibereho y'abantu ndetse rimwe tukareba n'ibintu biri kuvugwa muri iyi minsi. Uyu munsi twagize amahirwe yo gutumira umukobwa mwiza cyane ugaragara neza nkuko mugenda mubona kuri kamera no mu mafoto ndetse n'amashusho. Turagana ku ngingo zitandukanye ariko byo ko tugira icyo tuganiraho, reka manze yibwire abadukurikiye. Watubwira amazina yawe? Murakoze cyane, nitwa Mbabazi Lycienne. Mama Gicanda. Mama Gicanda. Abashima Imana. Rero uyu munsi dufite ingingo nkuko abadukurikiye bakunda kubitubaza, usanga abantu benshi bakora mu tubari, abantu b'igitsina gabo bafata nk'abantu b'indaya, nk'abantu ese bicuruza. Twizamerwe mama urasa neza, umeze neza. Ese wowe utekereza gute kuba abantu bumva ko umuntu wese ukora mu kabari y'igitsina gore ari umuntu wicuruza, ari umuntu w'indaya, ku buryo uje wese babasha kuryamana? Njyewe ntabwo ariko mbyumva. Numva ko ukora mu kabari ari akazi nk'akandi, kandi buriya icyongeyeho mu kabari buriya haba amahirwe atandukanye, nkuko waba uri hanze nabwo ukayabona. Urugero rwa mbere, ushobora gukora mu kabari ukahakura umugore uri umuhungu, cyangwa ukawukora mu kabari uri umukobwa cyangwa umufiyemeri ukahakura umugabo. Ufite ingero nyinshi cyane z'abantu bagiye bakora mu kabari ari abafiyemeri cyangwa se ari abakobwa, bakabona abagabo rwose ingo zarubatswe zirakomeye, ni umugabo n'umupapa, ni umumama, arashima Imana mu rugo rwabo. Rero abantu batekereza ko umuntu ukora mu kabari wese aba ari indaya, ntabwo ari byo. Hari igihe ushobora gukora mu kabari bitewe n'imibereho y'isi, nawe murayizi iragoye. Ufite abana wabyaranye n'umugabo cyangwa uranashatse urugo ruranga, abo bana ukeneye ko babaho, ukeneye ko biga, kandi nta gishoro gifatika ufite ngo wenda washinga bizinesi yawe, kuko muri Kigali rwose udafite nka miliyoni nk'eshatu nibura wakoraga bizinesi gaciriritse, ariko hasi y'ayo mafaranga ntabwo wabona ahantu ukorera. Rero ukavuga uti reka njyewe nshakishe akazi kakabona mu kabari, ukabasha kugakora, abana bakabaho nawe ukabaho, abana bagasa neza, ku ishuri bikagenda neza, nawe nta muntu usabye. Rero kuba umuntu yakora mu kabari numva ko ari akazi nk'akandi. Ari bivugaho mbere yo kugira ngo ubone akazi keza mu kabari keza gasobanutse hano muri uyu mujyi wa Kigali, hari ukuntu bosi cyangwa se manager w'akabari aho kumanza kubigenza muri gahunda zo mu buriri. Niko bimeze? Ndabivuga kuri kote ebyiri. Ni nk'uko ushobora kujya gusaba akazi muri leta bakagusaba ruswa y'igitsina, ibyo bibaho. Nubwo ruswa itemewe, ariko nyine nabyo barabikora. Rero ntabwo washingira ngo mu kabari ngo ugiye gusaba akazi ngo bosi ngo kujya akaguhe, nuko mubanza ukajya hariya nyine hiherereye. Oya, ntabwo ari byo. Ariko nabwo ntabwo dukwiye ko bibaho, nabwo bibaho. Ukaba wajya kureba umubosi ukamusaba akazi, hari uwagutereta, bibaho, ariko biboneka gake cyane. Nuko ni mu buzima busanzwe rega, nuko ushobora no kujya kudepoza ahandi na bosi nawe agashaka ko mujya kuryamana. Rero mu kabari ntago ariho bibera gusa. Njye numva mu kabari ari akazi nk'akandi, ari ubuzima busanzwe. Urabyuka ukajya mu kazi, ntabwo bikuyeho ko ugiye mu kazi hari ibindi ugiye kujyanayo. Buriya mpamya ko ahubwo iyo umuntu adafite akazi ari bwo yatekereza kujya mu burayi, kuko icyo gihe aba afite umwanya wo gutekereza, aba afite umwanya nyine nta bintu aba ahugiyemo. Ariko iyo uri mu kazi se mu kabari uba uhugiye mu kazi nyine. Mbona no mu kabari rero nta masaha yo kuruhuka aba anahari pe, nta masaha yo kuruhuka aba anahari. Nshuje aba nagakoramo, komeze mwikora akazi kanisha. Mu kabari usanga ari ahantu haza abantu b'igitsina gabo benshi kandi bingwereye kamanyinya, kandi iyo kamanyinya kamara kugira umutwe ari ukuntu umugabo atekereza, ugasanga ashaka gukora umukobwa wo mu kabari, ashaka ko baryamana, ashaka iki n'iki. Ibyo wowe ntibigiye kubaho?
ntabwo navuga ko bitambaho, bibaho. Bibaho ko nanjye niko kazi ka buri munsi kamfasha, ariko umugabo buriya nawe uza mu kabari agashaka gukorakora umugore cyangwa umukobwa, no mu buzima busanzwe niko aba ateye. buriya hari umupapa uza mu kabari atari ateye ahubwo akabuterwa na kamanye yamaze gusoma wenda, aho kugira ngo buri inzoga ni umuntu ntasinde ikimurimo. Umuntu asinda ikimurimo pe, ntago waba utabikora, ntabwo waba udafite iyo mico ngo uzunywe inzoga utangire gukorakora abantu bari muri ako kabari, abakozi baho, iki uwo ubonye wese. Oya, njyewe mpamya ko umuntu asinda ikimurimo. ariko ujya ubibona ko usanga abagabo bashaka kuwukorakora cyane kubera ko bakubona nk'umuntu uri mu kabari, bakumva ko uri umuntu w'umukene, bakumva ko amafaranga yose bagwa mwaryamana. Ntabwo bikuyeho ko n'umuntu ugusanga mu kabari arakubaha, ni hahandi ushobora kuba wamubona, wamara kumubona ukamwishimira ariko utagambiriye ko mujya mu buriri. Ushobora no kumubona ukagambira ko hari icyo wanamufasha. Rero mu kabari hari abantu bahaza ari abantu bazima, bafite ikinyabupfura, bumva ko akabari ari akazi nk'akandi. Umaze kutubwira ko akabari ni akazi nk'akandi, ariko kandi si ko sosiyete nyarwanda cyangwa se umuco nyarwanda wifata. Usanga umukobwa agiye gukora mu kabari nk'ababyeyi bavuga ati buriya yabaye indaya, yabaye kirara, n'iki n'iki mwene kanakora mu kabari, ugasanga bitumye abantu bakunda bamwishisha, yagera muri quartier yagera batedura mu gukora mu kabari. Ese izo mvugo wowe ntujye uzumva wenda ukumva biguciye intege nk'abana bawe ku mashuri aho biga bumvise ngo mama wabo akora iki, batakora mu kabari bakumva ko yicuruza? Bijya bibaho cyane, amagambo akaba menshi, ariko icyo ntekereza wowe utumbira ujya imbere. Ku cya mbere nta muntu wo kugaburira abana, cya mbere nta muntu wo kwishyurira inzu. Buriya nahoze mbivuga, akabari hari ububari buhemba amafaranga menshi pe, menshi se nagereranya n'iki, menshi rwose. Usanga 200 yaguhaye, ugasanga 5 barariguhaye no kurenzaho. Kandi ikindi cyongeyeho, divorce ziri hano hanze, ya mu Rwanda se cyangwa no hanze, usanga rwose izo divorce harimo abamama bavuze ati twemere turere abana bacu bakure, kandi abamama bakabakora mu kabari nta kibazo gihari, bakarera abana babo bakiga, bakariha inzu, kandi ukabona ni umumama wiyubashye, ukabona ni umukobwa mwiza, ukabona umufemeri mwiza. Kandi cyongeyeho, ese ubundi ko hari abaza kuririmba mu kabari, abantu baza kuririmba mu kabari ntibahembwa? Barahembwa. Niba bahembwa se ni gute abantu sosiyete runaka yakumva ko umuntu utanga serivisi, umuntu utanga customer care bakibigira ibintu byacitse? Kandi burarega no gutanga customer care no kwakira abantu buriya ni impano, hari utabishobora. Buriya mu kabari rero hari utabishobora, no kugira ngo baguha ku kazi, no kugira ngo ukabone ukore muri kontwari userive, nuko uzi kwakira abantu neza. Ushaka kugenda customer care, ushaka kugenda utazi nizo customer care, utazi gukoramo, ukakora nk'ahantu iminsi 3 cyangwa 5, bose kavuga ati reka. Kandi buriya abakiriya nibo baguhesha amanota. Iyo usuzugura nta mpano ufite yo gutaka customer care yaba mu kabari, noneho mu kabari niho wihangana ibintu byose bibaho. Za customer care zose niba uzifite ukazitanga, ariko atari ukuvuga ngo ugiye kuryamana n'umuntu, atari ukuvuga ngo ugiye gukora andi manyanga. Oya, kwakira umuntu nk'uko ushobora kujya muri biro umuntu akwakira, nuko ushobora no kwinjira mu kabari umuntu akwakira. Niho nahereho mvuga ngo ushobora kwakira umuntu neza akakubera n'umunyamugisha, yego, ugasanga akubereye n'umugabo mukubaka bigakomera, kandi urwo rugakomera rwose, kandi ukaruta urwo rugo rukaruta na wa mwana iwabo bareze bavuga ngo ntago wakora aka kazi, ntago byagenda uko nyine wa mwana wabaye mu bipangu. Ariko mu kabari uhakora ufite intego, uvuga reka mbeho, mbese nakazi nk'akandi. Hanyuma bavuga ko se iyo ababosi bagiye kurekurita abakobwa bakora mu tubari bita ku isura nziza cyane, aho nibyo bihuza na kwa kundi bo bashaka ko hari uko bazajya bagira ko bigenza nyuma, ngo nta mukobwa mubi ukora mu kabari.
ibyo rero ni biri muri sosiyete rusange hano hanze. Buriya niyo ufite kampani runaka, cyambere ureba isura, cyane cyane tukunda kureba isura, tukareba isura, tukareba igihagararo, ukabona kubona akazi. Ntabwo isura cya gihagararo babireba mu kabari gusa, bareba n'ubwenge n'ibitekerezo n'ibindi byose byatuma akabari gatera imbere. Yes, ko ntabwo wajya gukora muri kontwari usuzugura abantu baza gukora kuri kontwari. Buriya benshi abantu benshi baza gukora kuri kontwari hajya babivuye mu kazi ananiwe, akavuga ati reka nicare hari iminota mikeya, yakoka ikintu ukamusuzugura, ntabwo bikunda. Kandi buriya iyo ufite n'ubwenge nta se ni gute wasuzugura ikiremwa muntu wundi. Oya, rero akabari ndashingira ko ari akazi nk'akandi. Tubwizanyije ukuri kuri uwo mutima w'abadukurikiye banatwumva banatureba, wowe nta kuntu umugabo arazanga avuga ati dore umukobwa mwiza, useka neza, urasa neza, tuyego twigeza mu gitanda inyuma? Ntabwo najya kuri umbajije ngo njye kure yako, bibaho pe, ariko wowe uburyo ubyitwaramo nibyo bishobora guhesha amanota, nibyo bishobora no kurambisha muri ka kazi, kandi nabyo bishobora no kurambisha kuko abakiriya baje bakavuga ati uyu muntu, bakabwira bosi cyangwa mabuja ati uyu muntu rwose ati ntacyo atwaye rwose ntimuzamwirukane, kuko iyo baje bakirana yombi. Okay, customer care yanjye ndayizi, nkunda abantu, araza nyine nkamwakira, niba ari amanura ambwiye nkayamuhereza, niba se ambwiye mu gikoni igihe nshishaka nyine nkabikora neza, nkabikora n'umutima n'umutima ukunze. Yabaye tujye mu gitanda ukabikora? Oya, mu gitanda oya, aho ngaho waba wishe akazi, aho ngaho waba wishe akazi. Oya, aho ngaho waba wishe akazi cyane. Nubwo abantu ariko batekereza nyine uko twahoze tubivuga, ariko akabari ni akazi nk'akandi kabeshaho umuntu, gatuma adasabiriza, gatuma yibeshaho, ntagira umuntu umucishamo ijisho muri Kigali. Hanyuma ibishuko nk'ibyo bitandukanye by'abagabo batandukanye, akarekanwa n'abantu batandukanye, abagabo, abasore, abubatse, abadivorishije, baba bashaka mbese nkuko bagukorakora bumva ko mwajya mu gitanda, ubyitwaramo ute? Okay, jewe uko mbyitwaramo wenda n'ibanga ryanjye. Ariko hagati aho ngaho mboneraho no kuba nagira abantu inama bakora mu kabari. Ushobora gukora mu kabari nta yindi shuba ufite, ari ya mibereho uvuga ati reka nibesheho, atagira umuntu ucishamo ijisho muri Kigali. Nkuko navuze, hari n'abaza kuririmbiramo, hari n'abaza kugucurangiramo, aba DJ, abamama basigaye bacuranga babizi, ni aba DJ baza mu kabari, ariko nabo muri kwa gucuranga kwabo hari igihe abagabo babenguka, ako babenguka bakagira uko babyitwaramo. Uko umuntu abyitwaramo rero aba ari ibanga ku mutima wiwe. Gusa ndagira abantu bakora mu kabari bafite icyo kibazo, bafite intimba, unyuza aha umuntu ari kukubwira amagambo, unyuza aha ndeba mu gukora mu kabari ari kukubwira ibintu utumva, ariko wowe ufite intego yo kuvuga ngo reka nkore nibesheho, ukiha n'imyaka runaka, ukavuga ati reka nkore imyaka nanjye wenda nzaba ndi mabuja cyangwa nzaba ndi bosi, ukiha intego. Rero mw'abakobwa mwe, mwa female mwe, abantu badivarushije mukora mu kabari rwose mbagiye inama mwihangane, ahubwo mukomeze mujye imbere, mukore mwebwe kandi mutumbira icyo mushaka, ntimucike intege. Akabari ni akazi nk'akandi. Hari n'abagabo bakora mu tubari barekura amafaranga pe, inote rwose bararekura. Aho rero biterwa n'umutima w'umuntu. Nubwo ushobora no kugeza ikibazo ku muntu utaje no mu kabari, ukabwira ati inshuti yanjye ko wenda bagiye kunyirukana inzu wenda nyiha 50, wawe yantije se wawe yampaye, ugasanga yaguhaye cyo guhamagara n'umufana akayaguhera ubusa se nta kindi kintu kiberekeje. Oya cyane pe, cyane rwose. Akabazi ko uzamwishyura uzahembuka yamwishyura, niba ukorega wanahamagara n'umufamile bisanzwe ati nkemura iki kibazo. Ntabwo rero aho ngaho ariko uramutse wabuze no kwishyura inzu akavuga ati mwishyuriye ukwezi, abo uti rwose karibu. Rero ibyo ndabyumva pe, binabaho
nakubwiye ngo biterwa n'ukuntu wowe nyir'ubwite wabyifashemo. Hari nyine n'abaza bakora mu kabari ugasanga agejeje ikibazo ku muntu akanabwira tuzaze kunsura, yabona kirize yifitiye n'ibibazo byinshi gusa agiye kumusura. Binabaho cyane pe, bibaho. Niyo mpamvu nakubwiye ngo buri wese agira uko abyitwaramo. Yego, bivuze ngo we amagambo wumva mu kabari iki n'iki ntabwo guca intege, wowe ufite icyo ushaka icyo ugambiriye. oya njye ntabwo byanca intege, bindirira abana, biranyambika, binyishyura inzu, bituma ntasaba muri Kigali. Urabizi iyi mihanda y'i Kigali ukuntu ubuzima bugoye. Ntabwo rero njye mfite ipfunwe kuko naba nkora mu kabari. Umaze igihe kingana iki ukora mu kabari? Ntabwo ari kinini cyane, maze nk'imyaka nk'itatu. Ntabwo ngiye kujya mu yandi mateka ariko maze imyaka nk'itatu. Ubona kandi hari icyo bigufasha? Birakimfasha cyane. Nose iyo abana barira ishuri, coaching nta kibazo, inzu nkayishyura ntibanyirukane mu nzu, nanjye nkabaho nkatambuka ukabona meze neza, ndashima Imana. Se urumva nashinja iki Imana koko? Ese umuntu ukora mu kabari kaba anywa no ku kayoga washima Imana unywa n'inzoga ukora mu kabari? Ukora kwibana ubugano byo gushima Imana ariko rero njyewe ndi umukristo ku mutima wanjye. Yego, ndi umukristo ku mutima wanjye, nemera Imana, ndanayikunda, kandi nizera ko ariyo ituma nkora n'ako kazi, nkataha nkabimenya abana. Ndashima Imana rero ko isaha n'isaha ikomeza kundinda. Rero njyewe ndi umukristo ku mutima wanjye. Ese undi ashobora kuba wakora mu kabari utanywa inzoga? Yego. Hanyuma abakiriya ukabakira ute? Bagusabye ko ubanza gusoma ku nzoga? Abakiriya birabagora kuko urumva uriya mu kabari nyine haberamo, nava ko nkabyenda gusetsa. Buriya rero abakiriya iyo bibagoye hari ukuntu bagenda bakumenyera, ariko nanone iyo uzi kuganira, uzi gutanga ya customer care, uravuga ati it's okay, bakajya bakumenyera. Yego. Ese ubundi uretse kuba wakora mu kabari, ni nk'akahe kazi kandi wumva wakora uvuye nko muri kano kazi ko gukora mu kabari? Njyewe mfite inzozi, mfite dreams ko nimba mukora abandi zafite nk'ahantu hanini harimo jaride ikorerwamo ubukwe, ariko singiye kure y'akabari. Yego, kuko hari icyo nakuyemo. Akabari kabisa urakemera? Ni wowe nako. Hanyuma tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, ni iyihe nama wagira abamama bafite abana b'abakobwa bakora mu tubari? Kuko iyo yumvise ngo wenda tuvuge yavuka mu ntara runaka, umwana w'i Kigali yumvise amuhamagara ati nkora mu kabari, yumva amabere yikuza tonsa, akumva igikuba cyacitse. Ni iyihe nama wagira abo babyeyi ku bafite abana bakora mu tubari, cyane cyane abakobwa? Nama nagira abantu b'ababyeyi, ababyeyi bacu baje kubasuhuza. Hari igihe wa mubyeyi we uba ufite ubushobozi bukeya, kandi murabizi abana turi kubyara muri iki gihe ni abana bashaka ibigezweho. Akashobora kurangiza imanite ntabone akazi, kandi akabura n'ubushobozi bwo kujya muri university n'ibiro ngo akomeze yigire. Akareba agatekereza ati mu rugo nzabaka inkweto y'ibihumbi 20-25 ntabwo bazabibona, bakanzu kw'ibihumbi 20 ntabwo bazayabona. Akagira amahitamo yiwe, akavuga ati reka njye ahantu runaka, basi n'abaze bampemba 5 cyane 100, ariko mbashe nanjye kwirwanaho. Bamwe ababyeyi mwe icyo nababwira, ntimukajye mutota amagambo cyangwa mubwire nabi, ahubwo mujye mugira inama. Mugira inama yuko agomba kwitwara, kwifata muri ako kazi, kuko buri yuko ukomeje ugira umwana inama na cya kintu iyo kirimo hari igihe ahita yigarura kubera inama wowe mubyeyi uri kumugira. Babyeyi mwiceceka, mugira abana banyu inama, kuko akabari ni akazi nk'akandi, kandi bashaka imibereho. Urwo rukweta ashaka rwa 20 ntiwarumuha, iyo kanzu ashaka 20 ntiwayimuha. Wowe hubwo niba uzi ko agakora, musengera Imana ijye imurindiramo,
ikindi ukomeze umuhe inyigisho za kibyeyi. Ikindi abakobwa bakora mu tubari baragirizwa cyangwa se barashinjwa kwambara nabi, usanga iyo bambaye imyenda isa naho imeze ukuntu abantu bose bibazaho, igaragaza uko ateye kose. Ni itegeko ryo mu kabari cyangwa aho ngaho urashekeje, ubu ugiye kwa Rubangura wasanga bambaye gute? Kandi batari mu kabari, kandi batari mu kabari. Avuye no mu gipangu ari umwana, uvuye mu gipangu rwose ari umwana mwiza, ushobora no kuba avuye no hanze ubona nta n'ikibazo, afite n'akazi keza, si mu cikopo bagenda biyambarira. Kandi si no kwa Rubangura gusa, tugenda tunabibona, kuko ibintu by'imyambarire rero uko mbyumva biterwa nanone uko wowe ushaka kwambara, biterwa n'uko ushaka kwambara ibintu by'imyambarire. Ntabwo ibintu kuba wakora mu kabari ariyo byatuma wambara nabi, oya, ntabwo, kuko turabazi bambara rwose ibintu rwose bidahesha Imana icyubahiro nuko bajya babivuga. Rero tugara ku musozo, ni ikihe kintu wumva kikuri ku mutima wumva wagira abo ubwira badukurikiye? Ikintu mfite ku mutima nongeye nsubiremo, nakivuze haruguru, abantu bakora mu kabari, yaba umukobwa yaba umufemeri yaba nyine abasingwa mada, abantu se babadivaruse, abantu nk'abo bagiye bahura n'izo ngaruka bakabura ubundi buryo bwo kuba barera abana babo. Ndabagira inama ivuga ngo mwikore akazi, mwicike intege, mutumbire mujya imbere, kandi Imana irabakunda, kandi Imana izakomeza ibarindira no muri ako kazi murimo. Ntimucike intege, ntimwumve amagambo y'urucantege, oya, mwikorera akazi karabatunze, niyo nama nabagira. Wowe wishimiye akazi ukora nta kibazo? Ndakishimiye cyane. Katinga, reka dukomeze dushimire abakomeje gukurikira Bosco Insight TV, kandi tunashimira umutumirwa wacu, agize inama nziza atanga rwose. Abantu bakora mu tubari, ari abakobwa ari abagabo, mwihangane, ni akazi nk'akandi nk'uko dufite utuzi dutandukanye muri igihugu cy'u Rwanda. N'ababyeyi bafite abana bakora mu tubari, bihangane, ni akazi nk'akandi. Kandi dukomeza kubabwira ngo mukore like, share, comment kuri Bosco Insight TV. Ibiganiro byacu nahagaruka, ciao ciao.